Yes, of course, nizere ko mumeze neza gatanu kuri gatanu. Aracyari umuhungu wanyu kotsa amasimbi, mba nakandagiye, ntacyo nzabima, ntacyo nababura. Wowe wakoze subscribe uri uw'agaciro, ndetse nawe utarayikora ndumva rwose kuyikora nta kibazo, ntacyo bitwaye, kugira ngo buri kimwe cyose gice kuri YouTube channel ye kikugeraho. Ok, none ngiye kubereka ibihugu bitatu bifite abakobwa beza muri Afurika, cyane cyane twibanda muri Afurika y'Uburasirazuba. Wakibaza ngo igihugu cya mbere ni ikihe, cya kabiri ni ikihe, cya gatatu ni ikihe? Alright, continue. U Rwanda mu bihugu bitatu bifite abakobwa beza kurusha ibindi muri Afurika y'Uburasirazuba. Umugabane wa Afurika uzwiho kugira abakobwa beza, gusa by'umwihariko ibihugu byo muri Umugabane wa Afurika uzwiho kugira abakobwa beza, gusa by'umwihariko ibihugu byo mu burasirazuba bwa East Africa. Menya ibihugu bitatu byo muri Afurika y'Iburasirazuba bifite abakobwa beza kurusha abandi. Duhereye ku mwanya wa gatatu, turera ku mwanya wa gatatu, tugenda twimanukira na top 10 yacu. Yes, twimanukira mpaka tugeze ku gihugu cya mbere. Reka icya mbere noneho gifite abakobwa beza, turahasanga Tanzania. Tanzania ni igihugu cya Tanzania ni kimwe mu bihugu bifite abakobwa bagira imiterere iraza abagabo rwantambi. Umuraperi w'umunyamerika Rick Ross nawe yateyeyo akajisho, akururwa n'ubwiza bw'umukobwa waho witwa Hamisa Mobetto. Ubwiza bw'umuntu bugenwa n'ijisho ry'umurebye. Ubwiza bw'umuntu bugenwa n'ijisho ry'umurebye. Buri muntu agira ibyo agenderaho yita umuntu cyangwa ikintu kuko ari cyiza. Diary Africa yatangaje ko ibihugu uko ari bitatu ari byo byihariye mu kugira abakobwa beza muri Afurika y'Iburasirazuba. Ibindi bihugu birimo u Burundi nabyo bivugwaho kugira abakobwa beza, gusa ngo ntabwo babasha guhiga abo muri ibi bihugu. Reka dukomereze ku gihugu cya kabiri. Igihugu cya kabiri turahasanga u Rwanda urw'imisozi igihumbi. Igihugu urw'imisozi igihumbi rurihariye mu kugira imiterere myiza ihingwaho. Urw'imisozi igihumbi rurihariye mu kugira imiterere myiza ihingwaho ikanororerwaho amatungo atandukanye arimo n'inka. Abakobwa baho bagiriramo inyungu, bakanywa amata, ubwiza bugakomeza gutemba itoto. Amarushanwa y'ubwiza arimo na Miss Rwanda agaragaza ubwiza bw'abo bakobwa. Muri ibi bihugu bitatu rero, igihugu turi busange ku mwanya wa mbere wakibaza ngo ni ikihe? Ethiopia. Ethiopia, iki ni igihugu gifite abakobwa barebare bafite imisaya miremire, dore ko badakunda no kubyibuha. Iyo miterere yabo ikurura benshi. Ibyo byakuye umuhanzi nyarwanda Meddy i Kigali bimugeza Addis Ababa, ashyingiranwa na Mimi wo muri icyo gihugu. Yes, nizere ko mukomeje kumererwa neza ku bakunzi ba Rukara TV. Mwibutsa gukomeza gukanda subscribe ndetse munasharinga, mwandika muri comment uko bigenda bimeze, ndetse munatubwira ngo ni igiki mukeneye ubu ngubu, yaba amafilime, ibiganiro, imyidagaduro, buri kimwe cyose turahari ku bwanyu. Alright.